abarokore benshi murwaye indwara mwihamagariye kuko mwagiye mutavuganye nayo kujya kuguza miliyoni 50 ngo urashaka kugura rava ngo nk'abandi badiyakoni ba hano ku idini ngo nange batazansuzugura bazi ko mfite amafaranga kujya kugura rava mu nguzanyo ejo tukakubona kuri babihemu ubu dufite abantu baba mu idini ariko bafite aba agent kandi babyina cyane baririmba cyane batanga icya 10 n'amaturo cyinshi eh batanga amafaranga menshi mu idini ariko bafite aba agent ahantu ona katujishiriza hano kagira ngo naho bizarangirira ariko imana nyirijuru n'isi mu mafaranga imana yaguhaye warayabonye uvuye mu butayu imana ugahita ibwira uti sinzongera kunywa amazi na urabibona kamemo ikicuro cy'ubudehe ngezemo ntago ngikwiriye kunywa amazi cyangwa igikoma ngeze kuri byeri bahita ubwira imana uti nahinduriwe ikicuro bwa mbere tuhahuye ndi mu cyiciro cya kabiri cy'ubudehe ubu ngeze mu cyiciro cya kane kamem ndicarana n'abakire n'abasirimu nta muntu uzamana ndi kunywa fanta yansuzugura nimutumvira umugisha n'umuvumo n'abaturanyi ahari kuza umugisha hazaza haleluya amen kubaje namaze kwivuga kuvuga amazina yanjye nitwa Joseline mukatete ndo mu Kristo ukunda Imana n'abantu bayo kandi kitugenza uyu munsi muri aya masaha meza gutaramira Imana no kuvuga ibya Yesu ndashima Imana rero ko Imana yadushoboje yaturinze namwe kabarinda nihabwe icyubahiro tumaze gushima Imana turashimira abayobozi b'itorero batugiriye ikizere mu ruhando rw'abavuga butumwa benshi bari muri iki gihugu Imana ikabona ko ari twe dukwiriye kubana namwe mu ntangiriro y'aya masengesho hanyuma itorero naryo rikatugirira icyizere usabira umushumba umugisha ubayoboye Imana imuha umugisha Yesu we umwifurize umugisha Imana imuha umugisha abandi bene data bose baduhamagaye abatanze amayinite yabo batwibutsiye gahunda Imana ibaha umugisha mu izina rya Yesu hanyuma tujye kuganira ijambo ry'Imana cyo Yesu yashyize ku mutima wanjye muri yasanganya amatsiko n'ubundi dufite aya masengesho iri muri Yobu reka bari ho duhera gusoma Yobu 36 umurongo wa 11 niyo ntego y'aya masengesho kugira ngo n'abatari bayizi nabo bayimenye hanyuma ni naryo jambo turi buze kuganiriramo Imana iradushyigikira mu izina rya Yesu Yobu 36 umurongo wa 11 haravuze ngo niba yumvira bakayikorera bazamara iminsi yabo baguwe neza bazamara n'imyaka yabo mu byishimo amen niba yumvira bakayikorera bazamara iminsi yabo baguwe neza bazamara n'imyaka yabo mu byishimo amen hanyuma dusome n'ayandi magambo umwuka wera yampaye kuvuga gutegeka kwa kabiri igice cya 28 murongo wa mbere gutegeka kwa kabiri igitabo Mose yanditse cyitwa gutegeka kwa kabiri igice cya 28 dusome duhereye ku murongo wa mbere turasome imirongo mike tuze gusimbuka dusome umurongo wa 15 dusome mu izina rya Yesu gutegeka kwa kabiri igice cya 28 murongo wa mbere haravuze ngo nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe wo kwitondera amategeko giyeko yose yayo yose ngutegeka uyu munsi Uwiteka Imana yawe izagusumbisha amahanga yose yo mu isi kandi imigisha yose izakuzaho ikugereho niwumvira Uwiteka Imana yawe uzagirira umugisha mu mudugudu uzawugira mu mirima hazagira umugisha imbuto zo munda yawe n'imyaka yo mu butaka bwawe n'imbuto z'amatungo yawe kororoka kw'inka zawe n'uko imikumbi yawe hazagira umugisha igitenga cyawe n'ikibuvugiramo uzagira umugisha mu majya no mu maza Murongo wa 15 wavuze ngo ariko nutumvira Uwiteka Imana yawe ngo witondere amategeko yayo y'uburyo bwose ngo utegeke uyu munsi iyi mivumo yose izakuzaho ikugereho uzaba ikivume mu mudugudu uzaba ikivume mu mirima hazavumwe igitenga cyawe n'ikibuvugiramo hazavumwe imbuto y'umunda yawe n'imyaka yo kubutaka bwawe no kororoka kw'inkwa zawe no kwimukumbi yawe uzavumwa mu majya n'amaza Uwiteka azakoherereza umuvumo no guhagarikwa umutima no kwibwira ibyago bizaza mu byo ugerageza gukora byose kugeza aho uzarimbukira ukamarwa vuba
agahora ibyaha bikomeye uzaba ukoze byo kumwimura. Imana idufashe cyane. Yesu ashimwe. Turongera kandi dusome Yohana 21 duhere ku murongo wa 3 ubutumwa bwiza kubwanditswe na Yohana igice cya 21 murongo duhere ku murongo wa 3. Ubutumwa bwiza ni mu isezerano rishya kubwanditswe na Yohana igice cya 21 murongo wa 3. Yohana 21 murongo wa 3. Ubutumwa bwiza. Reka dusome mu izina rya Yesu. Haravuze ngo nuko Simoni Petero arababwira ati ngiye kuroba. Baramubwira ati bati natwe turajyana nawe. Barahaguruka bikira mu bwato ariko bakesha iryo joro ari ntacyo bafashe. Umuseke umaze gutambika Yesu ahagarara mu kibaya cy'inyanja ariko abigishwa ntibamenya ko ari we. Yesu arababaza ati yemwe bana banjye mufite icyo kurya? Baramusubiza bati ntacyo. Arababwira ati nimujugunye urushundo uri iburyo bw'ubwato murafata. Nuko bararujugunya ntibaba bakibasha kurukurura kuko ifi zari nyinshi. Amen. Dusoreze mu rwandiko Petero yanditse rwa kabiri igice cya kabiri umurongo wa 20. Rwandiko rwa Petero yanditse igice cya kabiri umurongo wa 20. Rwandiko rwa kabiri Petero yanditse igice cya kabiri dusome umurongo wa 20. Paje ya 242 mu isezerano rishya. Rwandiko rwa kabiri Petero yanditse igice cya kabiri umurongo wa 20 yaravuze ngo niba kumenya neza Yesu Kristo umwami wacu n'umukiza kwarabateye guhunga bakava mu byisi byonona maze bakongera kubyizingiritiranirizamo bikabanesha. Ibya nyuma byabo biba birushije ibya mbere kuba bibi. Icyajyaga kubabera cyiza yaba batigeze kumenya inzira yo gukiranuka biruta ko basubira inyuma bamaze kuyimenya bakareka itegeko ryera bahawe. Ibyabo ibyabasohoreyeho n'ibyo uyu mugani ukuri ngo imbwa isubiye kubirutsa ibyayo kandi ingurube yuhagiwe isubiye kwihagira mu byondo. Imana idufashe cyane. Wa mucuranzi yasohotse, reka ndirimbe indirimbo yanyiriwemo uyu munsi hanyuma tuganire aya magambo. Nizera ko muri bubane maso nanjye. Haleluya. Yereza Imana icyubahiro. Haleluya. Hariho igihe cyiza kera umwami Yesu agarutse kutujyana iyo mwishuru ati nimuze bana banje bazaduhanagura marira twaririye muri iyi si mbi. Hariho igihe cyiza kera umwami Yesu agarutse kutujyana iyo mwishuru ati nimuze bana banje bazaduhanagura marira twaririye muri iyi si mbi. Nishimiye kuzakubona Yesu ugusaba ugarutse kujyana ugusaba ugeze ku bicu nanjye mpite gusangarira. Tuzibagirwa imibabaro yose tuzibera mu munezero mbega ukuntu bizaba ari byiza. Tuzibanira n'umucunguzi tuzibera mu munezero mbega ukuntu bizaba bimeze. Nishimiye kuzakubona Yesu ugusaba ugarutse kujyana ugusaba ugeze ku bicu. Haleluya. Nanjye mite gusaba.
duhereze Imana icyubahiro Mwami Yesu azaza. Haleluya. Amen. Mwami azaza azaturuhura. Kandi tuzishimira kubana nawe iteka. Haleluya. Pawulo yaravuze ngo ndetse n'ibyaremwe byose bitegerezanyije amatsiko ngo guhishurwa kw'abana b'Imana. Arava ngo nuko mubwira nayo magambo kandi mumaranishanye imibabaro mukomeza amava atentebutse n'imitima ifite ubwoba muyibwire ngo Umwami Yesu azaza. Iryo ni ryo humure dukwiye kubwira abantu, tukabwira abantu ngo Yesu azaza. Haleluya. Yesu we munyikirize. Haleluya. Ngiryihumure Umwami Yesu azaza. Kandi nitujyayo ntituzagaruka inaha mushuba. Ndashimira Imana ko nitujya mu ijuru ntituzagaruka. Umuntu ashobora kujya muri Amerika ariko akagaruka mu Rwanda, ariko nitujya mu ijuru ntituzagaruka. Imana ishimwe cyane. Kandi murasa n'abantu bazajyayo. Nishimiye kuzakubona Yesu. Ubwusa ugarutse kujyana. Ubwusa ugeze ku bicu. Nanjye mite gusaganira. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana rifite intego ivuga ngo kumvira Imana ni urufunguzo rwo kurambana nayo. Kumvira Imana ni rwo rufunguzo rugaragaza uburambe uzagirana n'Imana. Imana ishimwe. Yesu we muraza kunyikiriza birakunda. Cyamwananiwe kubera twabyinye cyane. Mufite imbaraga. Haracyari kare rwose. Kumvira Imana ni rwo rufunguzo cyangwa se niyo sinyare, nicyo kimenyetso cyerekana imibanire yawe n'Imana n'uburyo uzarambana nayo ukagumana nayo. Kumvira ni igikorwa kiba hagati y'abantu babiri, n'uwuvuga n'ubwirwa. Haleluya. Kumvira ni igikorwa cyabaye hagati y'abantu babiri baganiriye, n'uwavuze n'uwabwiwe. Uwavuze hari icyo ashaka, uwabwiwe hari icyo yategetswe. Agomba gukora icyo yabwiwe. Niyo Bibiliya yavuze ngo nibumvira Imana bakayikorera bazamara iminsi yabo baguwe neza bafite ibyishimo. Imana ihimbazwe. Kumvira Imana bingana n'imbaraga ufite zo kubana nayo no kugumana nayo no gukora ibyo igusaba. Hanyuma rero hari ikibazo hano. Abantu benshi barumva ariko ntibakore ibyo basabwa. Amen. Abantu benshi barumva ariko ntibakore ibyo basabwa. Ariko muri aya masengesho muzasenga iminsi ibiri itatu. Ibiri. Uzasaba Imana uyibwire ngo Mana, mu bintu byose numvise kuri Yesu ndashaka kumwumvira. Amen. Ikibazo suko Imana itavuga, ahubwo ikibazo ni twe. Kuko imvugo y'Imana niyo ngiro yayo. Imana ivuze bingana n'uko ikora. Ahubwo twebwe turiteguye, turi tayari yo kumvira Imana, tugakora ibyo yavuze, tukaba tuyumviye. Naho hantu tugiye kuganirira, hanyuma tuze gusenga. Munyikirize. Amen. Naho ubundi Imana iravuga. Imana ivugira muri Bibiliya, Imana ivugira mu ndirimbo turirimba, Imana ivugira mu bahanuzi, Imana ivugira mu buryo bwinshi butandukanye mu byaremwe. Ibintu byose Imana yaremye biravuga, uburyo bwo kuvuga burakomeye, ariko hari uburyo bumwe bukomeye buri muri iki gitabo Imana ivugira mu ijambo ryayo. Amen. Wese haleluya. Amen. Bibiliya iravuze ngo ni Imana yabwiraga Abisiraheli bava mu gihugu cya Egiputa bajya Kanani mu gihugu cy'amasezerano. Murabyibuka ko Abisiraheli bamaze imyaka myinshi muri Egiputa, bahamara imyaka 430, ariko kuko Imana itabeshya ibakura muri Egiputa kubera isezerano yari yaragiranye na Aburahamu sekuruza wabo kera, hashira imyaka 430. Ariko iyo myaka irangiye, Imana yibuka isezerano yagiranye na sekuruza w'Abisiraheli Aburahamu, iravanga igihe nari narategetse cyararangiye.
Hanyuma Imana ihamagara Mose iramubwira ngo yararagiye intama za sebukwe ya Tiro aho yarari mu ishyamba ngo yabonye igihuru gishya ariko n'icyangoka cyakongoka ngatambikishwa no kureba ibirimo biraba ngo uko genda yegera Imana iramubwira ngo Mose witambikishwa no kuza ahantu ndi kukuranduye banza ukweture inkweto zawe kukahujya hare munyikirize amen. Iyo Imana ishaka kugutuma, iyo Imana ishaka kugendana nawe, hari igikorwa cya mbere Imana ibanza gukora. Ubundi hari intambwe esheshatu Imana iteresha umuntu ishaka gutuma. Ariko reka mvuge ebyiri gusa. Iya mbere irabanzika kwezi. Yesu mwami. Kuko Imana ari yera n'abayikorera bagomba kuba bera. Kuko Imana ikiranuka n'abayizera bagomba gukiranuka. Iyo Imana igutumye ahantu kubwo intego yayo irabanzika kweza kuko nayo ari yera. Munyikirize amen. Icya kabiri igukorera iyo imaze kukweza irakwibwira. Imana ntiyagutuma utayizi. Irabanzika kubwira icyubahiro cyayo, ikakubwira uko iteye, ikakubwira ibyo yanga, ikakubwira ibyo ikunda, ikakubwira ngo ndi nyembaraga, nugendana nanjye wera nk'uko nera, nzagukoresha iby'ubutwari. Yesu we, haleluya. Imana irakweza, yarangiza ikakwibwira. Reka mbabwire n'aka gatatu ntacyo bitwaye. Munyikirize amen. Iyi Imana igutumye iguha ibikoresho bingana n'umurimo ugiye gukora. Mundebe mbabwire. Mwese mundebe. Nari mvuze ngo iyi Imana igiye kugutuma iguha ibikoresho bingana n'umurimo izagukoresha. Niyo mpamvu Pawulo yandikira Abefeso igice cya gatandatu yarabwiye ngo nimwambare intwaro zose z'Imana. Ngo kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Imana ntiyakohereza ahantu igutumye ari igutumye itaguhaye ibikoresho uzifashisha mu kazi. Maze n'abayede bagira ati masi. Bagira n'imyiko. Maze n'abaganga bagira imikasi dukata n'inzembe n'ibiki byose. Murumva Imana ari itaza ubwenge yatwohereza mu kazi kayo ntiduhe ibikoresho. Munyikirize amen. Yesu we munyikirize haleluya. Imana igutumye iguha ibikoresho kubera iyihe mpamvu. Irabizi ko ahantu ugiye hari umwanzi. Hari haduyi. Ntishobora kukohereza nk'umusivili. Oya. Imana ikohereza nk'umunyembaraga ariko ikaguha n'ibikoresho. Niyo mpamvu umurimbyi yaririmbye aravuga ngo nimutware intwaro zose z'umwuka ngo nizo mukwiriye ngo inkota ityaye iboneye ngo ni ijambo ry'Imana ngo nimuryemere mwese ngo niryo ribakiza ngo muryizere mu mitima ngo nibwo muzanesha. Rero iyi Imana igutumye irakweza ikakwibwira ikaguha n'ibikoresho uzifashisha mu kazi kayo. Munyikirize amen. Munyikirize amen. Abisirayeli rero Imana ibakuza amaboko akomeye muri Egiputa ikoresheje umugaragu wayo Mose. Arabajyana abambuka inyanja itukura. Iri jambo dusomye bari bari hagati mu nzira bataragera Kanani. Imana irabicaza irabaganiriza nk'uko mwaje gusenga. Mwagize neza kuza gusenga. Irabicaza irabaganiriza ibaha makuru y'igihugu irimo irabajyanamo. Irabwira ngo igihugu mbajyanamo ni igihugu cy'amata n'ubuki. Ni igihugu muzarya mutavunitse. Ni igihugu muzambara mutavunitse. Imvura yaho narayitegetse. Ubutaka bwaho bwerera igihe. Izuba ryaho rimenye igihe rigomba kuvira. Ni igihugu cy'amata n'ubuki. Irambwira ngo kandi ahantu mbajyana nzakuramo abandi bantu. Nzakuramo ubwoko butanyubaha. Shyiremo mwebwe ubwoko natoranyije. Imana ishimwe. Nzakuramo abahivi, nkuremo abayebusi, nkuremo abaheti, nzakuramo ishyanga ritanyubaha, njyaneyo abantu banyubaha. Irabwe ngo kandi nimugerayo, muzanywa ku mariba y'amazi mutafukuye, muzarya ku mbuto z'imyelayo, hari ibiti byiza bizajya biberera, muzarya muhage, hariyo byose, ariko irabaganiriza aya magambo twasomye. Muri 28 irabwira iti nimwicane mbabwira kondisiyo amategeko n'amabwiriza bigira gute? Nta
yanyikirije se haleluya amategeko n'amabwiriza bigira gute hanyuma rero MTN ntagira ushimana ubwenge amategeko n'amabwiriza bigira gute yanyikirije ko nabakunze kwera twese haleluya irabica zirabwe ati mwicare hano hari giye muzajya murya mutavunitse mukavanga umuceri na mayoneze hafa aho hari n'agafiriti hari inyama z'ibigumba ziri mu isombe n'iziroti n'iz'inkoko n'iz'inka sara manje yuzuye ibiryo muri firigo harimo amafi ibintu bimeze neza ibyo nzabikora kuko nduwite kubajyanayo nzabibaha nzabagirira neza muzajya mwambara imyenda muhinduranye garidorobe cyangwa varize bitewe n'icicuro cy'ubudehe muri wese azajya yambara berwe nta kibazo mfitanye namwe mfite uruganda rukora imyenda munyikirize haleluya irabwira iti abana banyu basiga kandi nta ngumbi izaba muri mwe nzabatuza mu Rwanda n'ibishyanga mbajyane no mu Burayi nzabajyana aho nshaka kuko ndi uwiteka ariko mwicare babwire amategeko n'amabwiriza ukuntu bizakurikizwa ibirababwiye iti nimugira umwete wo kumvira uwiteka ubwo ibitangiye gufata ibindi byemezo munyikirize haleluya duhereze imana icyubahiro haleluya irababwira iti mwicare mbabwire uko bizamera nimugira umwete wo kumvira uwiteka imana yanyu n'uwo kwitondera amategeko yayo yose ya migisha yose n'ababwiza bazaho muzahinga mweze abana baziga batsinde muzagira imirima irimo imyaka myiza amasho mu biraro muzajya mukama buri munsi nta kibazo muzagira nimugira umwete wo kumvira uwiteka imana yanyu ya migisha yose n'ababwiza bazaho nta ngumba zizaba muri mwebwe muziga ntimuzashomera muzabona ibyiza nzabibakorera akondisiyo ke muzaguma mu mategeko n'amateka byanjye irabwira ibintu byinshi irabwita nzabarwanirira abanzi banyu muzaturana n'abarozi ntacyo bazabatwara muzaturana n'ababagambaniye ntacyo bazabatwara nzabaha imigisha yose nimwubaha amategeko n'amateka byanjye nzabarengera uzabavuma nzamuvuma uzabifuriza umugisha nzawifuriza abisiraheli bicarana n'imana barayumva babwira imana bati ibyo bintu uvuze turabyumvise namwe murabizi imana ivuze utuntu twiza twese tukoma amashyi tukavuza impundu abisirayeli baravuga ati vora imana izaduha amafaranga abakobwa bacu izabashyingira abahungu bacu izabarinda kuba inzererezi barishima abisirayeli igeze ku murongo wa 15 birabwira iti mwemeretse kubyina mwemeretse nagira ngo mbabwire ngo umunsi mutubashye amategeko n'amateka byanjye umugisha n'umuvumo biraturanye abaje gusenga amen nimutumvira umugisha n'umuvumo n'abaturanye ahari kuza umugisha hazaza yababwiye ngo ibyibo byanyu bizaba byuzuye ifu none irahinduye iravuze ngo nimutanyumvira ngo mwubahe amategeko n'amateka byanjye iyo muzajya mujya muri stock murebe mwumirwe mubure mu buri kintu imana izi ubwenge munyikirize haleluya uzi ko imana ifunga ntihagire umuntu ufungura mushu iyo waba ufite ahantu uri mu Burayi wajya umuhamagara ugasanga nimero iri kompoze imana yafunze nta muntu wafungura kandi nanone yakinguye nta muntu wakinga munyikirize haleluya niko Hana yavuze yaravuze ngo ni imana yica kandi gakiza ngo ishyire ikuzimu kandi gakurayo aravuga uwari ingumba none abyaye karindwi kubera yaramaze guhishurirwa amaboko y'imana akomeye atuma iha abakire gukira hari n'ituma abakene babaho ubwo ni ubushake bwayo twese amen abisirayeli imana yababwiye ngo nimutumvira amategeko n'amateka byanjye iyi mivumo yose izabazaho bya bindi yavuze ari byizihindura ibivuga ari bibi yesu we uyu munsi muri aya masengesho imana irashaka ko twitoza kuyumvira munyikirize amen imana irashaka ko witoza kuyumvira uwiteka ahimbazwe kandi byaje kuba abisirayeli bageze i Kanani bamaze kuruhuka umunaniro w'ubutayu ngo batangira gusambana batangira gusenga ibindi bigirwamana
umunaniro w'ubutayu wari urangiye stress zari zibashizemo ngo batangira kujya barebana muhunga kareba amataye y'umugore abati yo bavuye gusirimba nkuko twahoze tubyina bagahita bakatira muri roji hepfri imana iravuga ngo oya nzabateza amaboko y'abanzi banyu sinzihanganira kubona ibintu navunikiye mubibyinira muko mushaka mubiririmbira muko mushaka mubyambarira muko mushaka ngimana ihagurutsa Nebukadinezari abajyana ari abanyagano kubera bageze i Kanani bibagirwa indahiro bagiranye n'Uwiteka ese muri hano munyikirize haleluya amen hari ukuntu abandi imana ibaha umugisha bakawudabagiriramo ibyitwa amahirwe na kumugisha umugisha n'amahirwe ni ibintu bibiri bitandukanye hari ukuntu imana itanga amahirwe y'ubuzima ukabona abantu babitabagiriyemo akaba ari cyo gihe cyo kwambara ubusa akaba ari cyo gihe cyo gusambana kikaba ari cyo gihe cyo kunywa inzoga we ugasanga umuntu yiteretse byeri mu mafaranga imana yaguhaye warayabonye uvuye mu butayu imana ugahita uyibwira uti sinzongera kunywa amazi nawe urabibona kamemo icyiciro cy'ubudehe ngezemo ntabwo nkikwiriye kunywa amazi cyangwa igikoma ngeze kuri byeri ugahita ubwira imana uti nahinduriwe icyiciro bwa mbere tuhahuye ndi mu cyiciro cya kabiri cy'ubudehe ubu ngeze mu cyiciro cya kane kamemo ndicarana n'abakire n'abasirimu nta muntu uzambona ndi kunywa fanta yansuzugura yansuzugura abonye ndi kunywa fanta kubera icyiciro cy'amafaranga ufite amahirwe imana yaguhaye ukwiriye kumvira uwiteka imana yawe unyikirize haleluya ayo mashiti yakomera imana haleluya nta bya none nta bisaza saza na Yesu nta bya none nta bya none Habisa sa sananya na Yesu Ubundi hari byaha bizanwa n'umurengo Hari byaha bizanwa n'iki bizanwa n'umurengo Uko ntago wabushonje inzara y'iminsi ibira abana baburaye guca inyuma umugore Oya hari byaha bizanwa ariko iyo wasize stock y'umuceri irimo ibirayi n'iki tangira kubona umugore wawe ukamubona nk'umuntu wa fake hari byaha bizanwa n'iki bibiri avuga ngo bamaze kuruhuka bakize stress z'ubutayi ngo bitoza gusambana batangira bareba iby'Imana itabatumye Imana irababara Uwiteka dutoze kumwumvira munyikirize amen Munyikirize haleluya. Impamvu narivuze ngo hari byaha bizanwa n'umurengwe. Dawidi akiri mu ishyamba arwana n'intare n'idu. Mundebe hano mbabwira amakuru. Haleluya. Dawidi akiri mu ishyamba arwana n'intare n'idubu ntiyigeze ararikira umugore. Oya. Yarebaga intare akareba idubu. Akabona nta mwanya wo gutereta yabona. Akiri mu ishyamba musha. Nta mwanya wo gutereta yabona. Ariko amaze kugera ibwami amaze kuvanga umuceri na mayonnaise. Ibintu bimaze gucamo. Ngo nicyo gihe yabonye cyo kujya yirirwa atembera umudugudu. Ngo ahita ahinguka ku mugore w'umupfu. Mukawuriya ngo yarazi ko abagabo bose bagiye ku rugamba ngo nta mugabo usigaye muri karitsiye. Dawidi nganyura hejuru y'inkike ngo arimo aratembera. Ibyaha by'umurengwe. Ngo ababonye mukawuriya yambaye ubusa muri dushe. Ngo amwitegereje abona umugore mwiza uruta Mikali. Abwira umugaragu warambwiye ngo ihuta unzanire uriya mugore tumutahane mu rugo kandi akiri mu ishyamba ibyo ntiyari kubiko mwanyikirije ko nabakunze hari ibyaha by'umurengwe rero hari ibyaha by'umurengwe hari ibyaha by'umuki by'umurengwe Salomo umuhungu wa Dawidi amaze kugera ku ngoma yashatse abagore igihumbi nu aravuga ati mfite amafaranga nta kibazo wishushane nzamutungisha ibi wakakiro nzamutungisha ibi wakicukiro mutungisha ibi warunagana ahantu hose ngo agenda agira umu agent Salomo ngo yari afite umu agent muri buri mudugudu abonye babaye bake ngo ajya mu bindi bihugu abazana abanyetiyopiya azana abantu ababonye uwo abonye wese akambwira ati nanjye mfiteyo umu agent hariya
mwaje gusenga cyangwa mwaje kubyina ubu dufite abantu baba mu idini ariko bafite aba agent kandi babyina cyane baririmba cyane batanga icya 10 na maturo cyinshi batanga amafaranga menshi mu idini ariko bafite aba agent ahantu Onaka tujishiriza hano kagira ngo naho bizarangirira ariko imana nyirijuru n'isi munyikirize haleluya hisemera narimwe ibyaha barokore bakore rikanani imana irabifuhira uretse n'ibyikanani n'ibyo mu butayira bifuhira umuntu umwe ngo barayitutse ngo batuka imana na Mose bohereza minzoka mu butayu kandi bari bataragerikanani musho iravuga iti ndi imana ifuha ngibohereza minzoka z'ubusabwe zirabarya ariko kukigira imbabazi ibwira Mose iramubwira ngo fata imiringa uyicureme inzoka isa na ziriya zabariye uyimanike ku giti umuntu uzajya uyireba wese azakira ndashimira Imana igira imbabazi muri Kristo tuyikomera amashyi menshi haleluya Imana igira imbabazi muri Yesu Kristo Imana ifite imbabazi nyinshi ha rero Imana yabafuye bakiri mu butayu izaburite kubafuhira abageze Kanani muri hano igufuhira ukiri umukobwa izaburite kugufuhira wabaye umugore ufite uwo kwita shushu be shushu a uzibeshye noneho ureba ukuntu igufuhira igufuhira uri umusore izaburite kugufuhira uri umugabo igufuhira uri umushomeri izagufuhira uri ufite akazi igufuhira utarabyara inagufuhira ukikiye ni Imana ifuha ni Imana ishaka ko abantu bayumvira Imana irashaka ko mugira mute tuyumvira nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe imigisha yose izakuzaho kugeza ubwo Imana yabwiye Abisirayeli irabwiye ngo nimunyumvira nzabarinda indwara z'abanyegiputa indwara z'abanyegiputa ntizizabageraho hari indwara z'abanyegiputa Imana igirinda abantu bayumvira bana zirwara ntizibakenyure ngo zibatware uko ziboneye gutyo gusa Imana ishobora gutinda kuyikiza ariko ikakurinda ikayikurinda Yesu we mwaje gusenga munyishyirize amen Imana yatinda kugukiza diabete cyangwa kanseri bikakubera nk'uko Paulo yasenze ngo yagiye gusenga amazi iminsi ngakiza abarwayi ngajya imbere y'Imana arayibwira ati nanjye ndashaka kunkiza ama ngo yari afite ijisho rihorarizamo amashyiri abwira Imana ati Imana nanjye ndashaka ubwo nirwa nkiza abandi nanjye unkize ngira murebira mwite Paulo ako nakano nagusizeho kerekana kuri umunyantege nke taho ubuntu bwanjye bugize gute Imana yari ifite imbaraga zo gukiza Paulo ariko yamusigiye akantu kamwibutsa ko ari umuntu atazajya yiyemera ku bandi Imana ishobora kugushyiramo akantu gatuma ushobora gutuma uyikenera buri munsi uyikenera buri munsi kakwibutsa ko ari umuntu nubwo ufite amamiliyari y'amafaranga ikagusigamo akantu igashyiramo agakode Imana igishyiramo udukode munyikirize haleluya umwandakariye munyikirize haleluya Imana ishyiramo agakode kanda gakode Imana yashyizemo nta muntu wagakuramo keretseyo iyo yiyiziye nize umubare w'ibanga nimenya ngo uyu munsi iyi tariki nzakuramo uyu mubare w'ibanga niheshe icyubahiro Imana niyo yonyine ifite ukuntu igiye ibikora igakuramo umubare w'ibanga aho niho duhurira ushima Imana uvuga ngo ndashima Imana Imana yakuyemo kode nari maze iminsi ndi umushomeri ariko Imana yampaye akazi kugira ngo nababandi bagafite batavanguze ko twari dushoboye we Imana igishyiramo agakode ariko umubare w'ibanga ikawugumana kugeza igihe izawukuriramo tuyihereza icyubahiro ni Imana ibishoboye cyane abigishwa ba Yesu 12 ijambo twasomye ariko Yuda we yari yaramaze kuvamo kubera murabyibuka ko nyuma mbere yuko habaho urupfu rwa Kristo Yuda yagambaniye Yesu ntimubyibuka se Yuda Iskariyoti yagambaniye Yesu ari yahura ngo yabonaga Yesu azabacika abaroma n'abatambyi n'abandi aramugambanira Yesu baramwica Yuda abona agize igisebo ari yahura arapfa hanyuma rero iri jambo twasomye munyikirize amen abaje gusenga haleluya twongera irindi rimwe haleluya
Imana ihimbazwe. Yesu ahamagara abigishwa, yagiye abahamagara bavuye mu buzima butandukanye. Hari abo yasanze ari abakoresha b'ikoro nka ba Matayo, hari abo yasanze ari abarobyi nka bene Zebedayo na Petero, hari abo yasanze mu tuzi twinshi dutandukanye, abahamagara ari 12 kugira ngo bamukurikire, yubake ministeri kandi ubwami bw'Imana bwaguke. Hanyuma Yesu amaze kubahamagara, cyane cyane Petero, yarambwiye ngo wowe Petero nkukuye mu burobyi, wari umurobyi w'amafi, ariko ndakuzanye nkugize umurobyi w'abantu. Ibi bivuze iki? Iyo Imana ikuzanye mu murimo wayo, ntijya kure cyane y'ubusima igusanzemo. Aha, munyikirize. Amen. Imana ntiyaguhamagara ngo uzabe ushinzwe amafaranga mu itorero, ibizi neza ko utabishobora. Uvuga ngo iyo Yesu aguhamagaye akuzana mu bwami bwe, kuko mu bwami bwe harimo imirimo myinshi, asanisha, akenshi asanisha n'ibisa n'ibyo wabagamo. Amen. Petero Yesu amuhamagara kugira ngo abyumve vuba, yaramubwiye ngo ngwino unkurikire, nzakugira umurobyi w'abantu nubwo ari umurobyi w'amafi. Yesu agerageje gusanisha ubuzima Petero avuyemo nubwo amuhamagariye kugira ngo abyumve vuba. Munyikirize. Amen. Muzabibona abantu bafite uburwayi bwo mu mutwe, abagerageje kuba mu rusengero ntabwo bitwara nk'abatarurubayemo. Mujye mubibona. Hari abasara baririmba indirimbo zo mu rusengero, hari n'abasara baririmba izo mu kabari, hari n'abasara babwiriza kandi bafite ubumuga bwo mu mutwe, hari n'abasara bikurikije uko nyine bari basanzwe bateye. Rero iyo Yesu aguhamagaye no muri ibi bintu byacu byo tubamo muri uyu murimo, akuzana agusanisha n'ubundi n'uko uteye. Iyo uri umunyamagambo make, witonda uvuga make, ni ukuri niyo ugeze mu nzu y'Imana uretse umuhamagaro wenda, ntabwo Imana sinzi ko yaguha kubwiriza. Imana isanisha ibisa n'ibyo iguhamagari. Petero iramubwira ngo va mu burobyi bw'amafi. Ubu murabyi w'abaki? Munyikirize n'abakunzi. Ubu murabyi w'iki? W'abantu. Iri jambo twasomye rero, Yesu yaramaze iminsi azutse. Hanyuma Yesu azuka, yazukanye ubundi bwiza, agenda yiyereka abigishwa, ariko iyi nshuro niyo nshaka kuvuga abiyereka. Petero ngo yaricaye abwira abandi bigishwa, arabwira ati rero ibintu by'uyu muhungu, nubwo uyu muhungu bamubambye agapfa akazuka, ariko ibintu ntitwabivamo. Uyu muhungu utagira inzu muri karitsiye, uyu muhungu tutazi ibyiwe yambara inkweto imwe, uyu muhungu wambara ikanzu imwe, murabona ibi bintu tuzabivamo? Munyikirize. Amen. Ababwiye Filipo ati uri tayari tujye kuroba? Filipo ati ndi tayari. Yohana nawe Yakobo mwene Zebedayo muri tayari tugende? Murabona ibintu bya Yesu twabivamo? Kandi aherukana na Yesu amubwira ngo nzakugira umurobyi. Nanyikirije ko nabakunze. Nzakugira umurobyi w'iki? None abwiye Matayo na Filipo na Yohana na babandi bose abatoma, aravuga ati ibintu bya Yesu ntitwabivamo, twisubirire kuroba amafi. Kandi yavuganye nabo ko bazaroba abantu. Ibi biravuga ngo bagenda mu nyanja kuroba. Baragerageza 12:00, ubundi ngo abahanga bo kuroba baroba nijoro. Baragerageza 12:00 z'umugoroba biranga. 12:00 1:00 biranga. 2:00 biranga. 3:00, 4:00, 5:00, 6:00 biranga. 7:00 biranga. Reka mbabwire, iyo ugiye udatumwe na Yesu byinshi birango. Munyikirize. Amen. Iyo urava ngo benda gukesha ijoro ngo ari ntacyo bafasha, Yesu nyine imbabazi anihimbaza. Ndaza mu museke ndarabahamagara ati yemwe bana banjye mwe, hari icyo mwafashe? Niho kubabwira abacyurira ati ko mwagiye tutajyanye, ubundi bumwumvaga hari ikintu muri bufate kwe? Ko nabatumye kuroba abantu, nabatumye kuroba amafi. Ngo amafi yumvise Yesu. Munyikirize. Amen.
amafi yumvise ijwi rya Yesu ubwo Petero bamubwiraga ngo nzakugira umurobyi w'abantu. Hanyuma amafi abonye Petero agarutse ku nyanja aramubwira ati duherukana nawe sobuja yarakubwiye kutazongera kuturoba turigendeye. Amafi agira gute? Arigendera. Baramubwira bati turagaruka hano ari uko wavuganye nawe cya gihe twumva. Yagarutse kongera kutuvugisha. Ijambo rye rirarema. Jambo ry'Imana rirarema. Ntabwo ari umuntu ngwibeshye. Ifuse irabikora. Rurema ni ryo zina rye. Ijambo rye rirarema. Ngo Yesu arahamagara ati yemwe bana banjye mwe mbese hari icyo mwafashe ko mwagiye musize ko kunyumvira byabananiye niwinde wababwiye ngo mujye kuroba amafi tutajyanye hari icyo mwaba mwafashe ngo baramwikiriza bati ntacyo twafashe twakesheje ijoro ryose kandi turabahanga muri ibi bintu ariko ntacyo twafashe ngo Yohana yumvise Yesu ngahita amenya ko ari we ngo na Petero yumvise ko ari we ngo nawe ahita amenya ko ari we hari ukuntu Yesu ajya avuga tukamenya ko ari we uvuze Imana ihimbazwe cyane nari nkusabiye umugoroba ngo Yesu navuga aguhe kukumva nari nkusabiye ngo Yesu navuga aguhe kumwumva umutandukanye n'ayandi majwi yose wumvise baramubwira bati mwigisha twakesheje ijoro ari ntacyo twafashe ngo ariko bari babanje gutekereza ko ari umuzimu waje harabwa ati nimuhumure ni njyewe Yesu afite ukuntu asa Yesu afite ukuntu avuga Yesu afite ukuntu ateye iyo yagarutse turabikora tumuhereze icyubahiro afite ukuntu avuga tukabyumva ko ari buvuze afite ukuntu akora tukabona imirimo yitandukanye n'iya bene wacu afite ukuntu agenda ingendo yo turayumva afite ukuntu akora tukabona imirimo yirakeye twamukomeye amashyi menshi haleluya afite ukuntu ajya abikora arabwira ati yerere bana banjye nubwo mwagiye mutambajije ariko ndi umunyembabazi kunyumvira byabagoye ariko ndi umunyembabazi henga mbaho icyo mwashakaga ariko ntimuzongere kugenda mujye munyumvira jya umvira umwuka gwisa urukundo ntasoni uzagira nubona Yesu jya we jya umvira umwuka gwisa urukundo hasoni we sonuzagira nubona Yesu arabwira ngo kuko mwagiye mutambajije mwari mwagishyize urushundura aho mutagomba kurushyira muri aya masengesho mubwira Yesu muti Yesu nubwo twagiye tutakubwiye twararobye amafi turayabura ariko tumenyesha aho twanaga urushundura numva hari abantu nk'icumi banyumvise umwami akumenyesha ahantu washyira urushundura ugafatisha nubwo wagiye utavuganye nawe ngo akubwire ariko muri uyu mugoroba muri aya materaniro hari imbibi imbabazi zitumye Yesu agaruka ku imvugo yiwe ni hame tegereza umunsi n'isaha ubwari tata wabivuze bizoshika n'umugabo w'umunyakuri ibihamya birahari iyo yuguruye nawe ushobora kugara ubwari tata wabivuze
byose bizoshika arababwira ngo nimushire urushundu riburyo mana we nushire ni hamafi yabihishe kandi buryo bw'Imana ni mugukora kw'Imana arababwira ngo nimuhindura uburyo mushire urushundu rarwanye buryo aya mafi yari yabihishe araboneka ngo Imana yohereza ijambo mu mafi irabwo ndi nge muremyi wanyu ni mwitabe ni muze amafi ntiyitabye Petero amafi yitabye Yesu haleluya kuko Petero yari yaburanye nayo ariko Yesu aje amafara bimenya ko muremyi yaje hari ibintu bitakwitaba ariko Yesu ni mubana bizakwitaba aya mashini bara ya Yesu tiyamukomere cyane Hallelujah. Hari ibintu bitaza utari kumwe na Yesu. Hari imigisha itakugeraho utari kumwe na Yesu. Ariko nuhagararana na Yesu, hari imigisha izakuzaho. Hari umugisha uzakuzaho kuko Yesu ni ufite ijwi ryo kwihamagara. Yesu ni uhamagara urugo rwiza. Yesu ni uhamagara ubuzima. Yesu ni uhamagara abana. Yesu ni uhamagara byose mukeneye. Biziranye na Yesu. Twebwe ntago twabimenya ariko Yesu. Imana ishimwe. Hallelujah. Yesu ni uzaho byihishe. Ndabona ntazi niba muri kunyumva. Yesu. Yesu ni uzaho byihishe. Sikwa byara abana bakaba bamayibo. Ariko Yesu hari yabatoza yabaho umuco. Yesu ni utanga umuco. Yesu ni utanga discipline. Muzima Yesu arimo bufite ishusho. Sha wababyara bakakunwanura umugi bakaba batinganye. Ariko iyo watindanye na Yesu. Abaha inyifato, abaha discipline. Niho Dawidi yavuze ngo urubyaro rw'umukiranutsi ntiruzasabiriza. Yaravuze ngo nari umusore none ndashaje ariko sindabona urubyaro rw'umukiranutsi rusabiriza cyangwa ngo rusabirize rwicwa n'inzara. Iyo turi kumwe na Yesu ni uhamagara ibyo dukeneye. Imana ishimwe. Imana ishimwe cyane. Shaya gushika kagenda utagira ngo amen. Eh Imana ihimbaze. Amen. Yesu muri imbyara yaravuze ngo Yesu aramfata. Haleluya. Akankomeza ngo kukankunda bihebuje. Arankomeza. Amen. Shawa bindaya Yesu atagufashe. Naho umubira abandi bafite nawe urawufite. Shawa kiba nuko ari Yesu ugufata kubera afite imbaraga zo kugufata akagukomeza. Yes, Sarah. Oh, manawe, manawe. Akankomeza. Kukankunda bihebuje. Arankomeza. Yes, ahamagara mafi aritaba. Yego. Abwira Petero na Yohana arabwira ngo ngaho nimugende muyarobe yaje. Ariko shimira Yesu. Imugende muyafate yaje. Amafi aza yitonze kuko yumvisha ijwi ry'umuremyi. Ibintu Yesu ahamagaye biza byitonze. Kandi bimenya nyiri ukubihamagara bikita uwabihamagariye. Mugisha w'Imana ntujye uyoba. Kandi umugisha w'Imana usa na nyirawo. Uw'Imana iwuha basa nawe. Afashijwe cyane. Haleluya. Umugisha Imana iguha n'uwawe. Suvuye kuri tante. Oya. Suwakre. Ngo data wacu urabona ngo yari yaranyemereye ibi. No. Imana iguha ibintu. Ibizana bifite umwimerere wabyo. Imana ishimwe. Imana itanga ibintu bifite umwimerere wabyo. Imana nizagukorera ubukwe nk'ubwo yakoreye runaka. Nizakubakira inzu nk'iyo yubakiye runaka. Kuko amateka yanyu usamwe. Uburyo mwabayeho si bumwe. Imana iguha ibintu bingana n'uko yavuze. Amashyi menshi kwa Yesu. Haleluya. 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 Haleluya.
Amen. Nafashijwe n'ukuri kwiye. Gumamo kumbe. Papa. Hagimana. Hagimana izaguha ibintu bisa n'ibyakoreye abandi bagabo. Hallelujah. Urumwe hariko w'Imana. Yandi umwe hariko w'Imana. Ndi kinege ku Mana. Yumva Imana igomba kumporera ibintu bisa nanjye. Ibintu bisa nanjye n'iby'Imana igomba gukora. Ibyo yavuze bisa nanjye. Ibyo yangambiriyeho bisa nanjye. Munyikirize haleluya. Niyo mpamvu Matayo uko yavuze Yesu atari ko Luka yamuvuze. Atari nako na Yohana yamuvuze. Buri wese yamubonye ukwe amwihishurira ukwe icyakora bose bamuvuga neza. Uzavuga Yesu wawe. Nawe uzavuga uwawe. N'uyu azavuga uwe. Uwo mutazahura sehashika muzahurira Faisali. Uwo mudahuriye Faisali muhurira mu isoko. Iyo mudahuriye mu isoko muhurira mu ishuri. Iyo mudahuriye mu ishuri muhurira mu kwambara ubusa. Iyo mudahuriye mu kwambara ubusa muhurira ahandi. Yesu akaza ari umwe ariko yarakoze ibitandukanye. Amina. Numva mushaka gukomera Imana amashyi. Yo, hallelujah. Amen. Mbega umugoroba mwiza. Kumbe Imana irashaka ko tuyumvira igakora ibyo igomba gukora. Mama, Imana irashaka ko uyumvira igakora ibyo igomba gukora. Ituma batwita ni nayo ituma babyara. Kandi ituma babyara ni nayo irera. Imana irarera, Imana irarera, Imana irarera, Imana irarera, Imana irarera. Hey! Irera ni nayo ishyira minerivare, iyishyira minerivare ni nayo ibagaburira, ibagaburira ni nayo ibakuza. Imana irarera. Amina. Hey, irashaka ko tuyumvira igakora ibyo igomba. Irarera. Imana irarera. Ha, Imana. Bose uzi kurera. Wari ukuntu mwiyemera ngo ngewe Imana ngo ndakumwe. Urabona ngo ntako mba ntagize. Wowe ushoboye iki? Wowe warera ukarera umwe ukarera babiri ukarera batatu dore ko wibyarira unabikunda ukarera bane. Aha, ubwo urumva uzi kurera wowe. Ariko Imana umuremyi. Irarera. Imana irarera. Imana irarera ntirwaze bwaki. Imana ntishobora kurwaza bwaki. No, Imana ntirera inzererezi. Ntabwo Imana yabyaranga abantu bayibana inzererezi. No, Imana izi kurera. Abo yarereye munyikirize haleluya. Amen. Abo yareze haleluya. Imana irarera. Taya sala beremo. Imana irarera we. Tuzagira ngo uzi gushakisha wowe. Wapi? Ni Imana ibishakishiriza muri wowe. Ugacuruza ukabona wunguza ukavuga ukajya wikwama mu gituza ngo njye ndashoboye reka reka. Burya icururiza muri wowe, igakorera muri wowe, ikarerera muri wowe, ni imirimo y'Imana. Imana irarera rero. Kandi uretse n'ibyo, iranirerera ntikenera n'abarera. Hari igihe kigera ikirerera yo ubwayo. Gusa imfubyi zingahe ziri muri iri teraniro Imana yirereye. Bimama bakani papa bimenyera ikanzu n'ijipo bimenyera inkweto na mitiyu ntawe umubaza ngo waraye he wiriwe he. Imana ikajya gucungisha imbabazi zayo ikakwirerera muri uyu mujyi wa Kigali. Imana ikakwirerera aho utuye hose. Imana ikakwirerera ikajya kugendaho. Imana yabwiye Dawidi irambwira ngo nzakwigisha nkwereka inzira unyuramo ijisho ryanjye rizaguma kuri wowe. Yo, ayo mashini bara ya Yesu tuyakome cyane. Hallelujah! Imana irirerera. Hari igihe buri batanga indezo. Kaba ngo njye witeka nzirerera ntange n'indezo. Ariko ma. Reka mbabwire ibintu bitanu Imana ibakeneyeho hanyuma dusenge dutahe tujye gutekera abantu. Abateka n'abajya kurya ibyo batetse mutahe. Hari ibintu bitanu umwuka wera yambwiye ukeneye kugira ngo ubashe kumvira Imana. Unyikirize amen. Muyobo ndi gutinda. Uze kunkaruma rwose. Ariko numva mfashijwe pe. Kandi aha hantu Imana irahari. Ni ukuri Imana iri muri iri teraniro. Haleluya.
Imana iri muri iteraniro. Tuyihereze icyubahiro. Imana iri muri iteraniro. Haleluya! Imana iri muri iteraniro. Kandi ni Imana yo kwizerwa. Imana ishimwe. Icyambere Imana igushakaho kugira ngo ubashe kuyumvira. Irashaka ko wemera kugirwa inama nayo. Muremera mujye inama nayo. Muri Yesaya haravuga ngo nimuze tujye inama niko Uwiteka avuga. Naho ibyaha byanyu byatukura tukutuku nabihindura umweru bigasa na shereke. Naho byaba bitukura tukutuku nabihindura umweru bigasa n'ubwo yabwe intama. Imana ikunda abantu bajya nayo inama. Uziko Imana iganira. Imana iraganira. Nubiri kuganira natwe. Irashaka ngo tujye inama. Niki gituma usambana? Nta kuntu nakuguranira nkaguha amahoro niwongere gusambana hanyuma nkazakora bya bindi byose nshaka kuzakora mu buzima bwawe mukaganira. Ziko Imana iganira. Nta kuntu wareka amanyanga noneho nanjye nkaguha ibyishimo byo mugakiza noneho nkajya ngenda ngaragaza ineza yanjye ku buzima bwawe ukavuga uti Imana ndabyemeye. Suba hari umuntu uri muri iterana wahakanira Imana ra? Ndabona ntawe muri iterana keretse niba ari nko muri Amerika y'Amajyaruguru ariko hano ntawe uhari. Ndabona musa n'abantu mushaka kujya inama n'Imana. Tuyihereze icyubahiro. Ukuri kuyera. Kandi muri iteraniro harimo abantu babaswe n'ibyaha bikomeye. Ariko nimujya inama n'Imana. Imana irabaha imbaraga zo kunesha. Kabiri. Imana irashaka ko twitoza gutandukanya ijwi ryayo n'andi majwi. Yes. Imana kugira ngo uyumvire. Utazajya ugira ngo ivuga nk'undi muntu. Irashaka kuguha amatwi yumva imvugo yayo ukamenya ko ari yivuze. Unyikirize amen. Eliya yisha abahanuzi 850 ku musozi Karumeli, ababari n'abasheri. Yezebeli amutuma haramubwira ngo wisha abahanuzi b'imana zanjye nanjye ndakwica. Ibintu Yezebeli avuze ni Imana ibivuze. Mwanyikirije ko nabakunze. Ibintu Yezebeli avuze ni Imana ibivuze. Eliya ananirwa gutandukanya ijwi ry'Imana n'irya Yezebeli. Kugeza ubwo umugabo wisha abagabo 850 ahunze ijwi ry'umugore. Iyo Satani yaje hari igihe adutera ubwo bakagira ngo Imana yacu irasinziriye we. Ariko ndashimira Imana ihorira maso. Eliya ariruka. Imbaraga zamushabaje kwica abagabo 850 ziramushirana burundu. Ahunga ijwi ry'umugore wambara amajipo. Wambara iki? Aravuga ati umugore aravuze ndapfuye. Aho kumva icyo Imana ivugana nawe yumva icyo Yezebeli agize gute? Avuze ariruka arahunga. Ngajya munsi y'igiti cy'umurotemu ngamakakama yacyo uwo yagwagaho wese yarapfaga. Abwira Imana ngo kubaho bindutiye gupfa. Nani gupfa bindutiye? Kubaho. Abwira Imana ngo tegeka amakakama y'iki gitangweho mfe kubera numvise ijwi rya Yezebeli arashaka kunyica kandi ninjye muhanuzi usigaye ngenyine. Imana yambwira ngo ceceka, si wowe muhanuzi usigaye, hari abandi bahanuzi 70,000 nabitse. Iryo jwi wumvise si ryanjye ni rya Yezebeli ariko njyewe Uwiteka hari abahanuzi nabitse kandi nawe urimo. Ntuzapfa kuko Yezebeli yavuze, uzabaho kuko navuze. Ariko Mana ya. Uzi ibintu Imana yakoze ngo yamuzaniye umutsima ngimuzanira n'amazi aranywa ngasubiramo imbaraga ngiyo nda ayigenderaho iminsi 40 n'amajoro 40. Imana ibahe gutandukanya ijwi ryayo n'ijwi ry'abadayimoni. Uranyumvise? Nibwo muzashobora kuyumvira mukamenya ibyo ikunda n'ibyo yanga. Iyo ufashe ijwi ry'Imana ukaryigitiranya n'irya Yezebeli ujya kwiyahura. Ariko iyo wumva ijwi ry'Imana gusa urarimba ngo naho hazi byago byinshi ndamahoro Yesu n'umukiza wanjye ndamahoro naho ndiho naho napfa siko nkurwa n'Uwiteka yesami byonye na byose ndamahoro. Hari ukuntu Satani azana iterabwoba ry'ibihekane. Akakantu karansekeje numvise umwuka mbwire ngo mbabwire gutyo. Hari ukuntu Satani azana iterabwoba ry'ibihekane. Akazana ati ubwo urayitwite se uzayibyara. Numubyara se uzamurera. Numurera se aziga agere kwa kangahe. Nagera kwa kangahe se azabona akazi he. Nakabona se bizamumarira iki. Ubwo se iterabwoba ry'ibiki?
by'ibihekane ariko iyo wumvise Imana uramubwira ngo uwampaye agakiza akankura mu bubata bw'ibyaha agatuma ibibiba iyakoze biriya bizakora n'ibindi ntago Satani umuha umwanya ahubwo wumvise Imana yageze gute yavuze Imana yavuze nibyo biturinda Imana yavuze nibyo bidukomeza Imana yavuze nibyo bitubungabunga Imana yavuze munyikirize haleluya ibyo bitumara ubwoba hari igihe bagukatira kujya amageragere ukabwira uti si ibyo Imana yavuze ntabwo ari ibyo Imana idiho gutandukanya ijwi ryayo n'ijwi ry'abadayimoni kandi Satani afite abajenti benshi wasanga na hano bahari cyangwa batashye ariko Satani araza akakubwira ati ubwo kinini suzimarira iki nzaguteza ibidiyabete nguteze ibikanseri nguteze ibirwara byo mu minsi imperuka nzaguteza imivuduko nguteze puresha ukamubwira uti oya yatumye mbyiboha ubugingo bwa Yesu bukaba bukiri muri njye nzagumana nawe nzabikisa ni ngayo nguko ijwi ry'Imana rinetarariza amajwi ya Satani ijwi ry'Imana riburizamo abantu mwize imibare muzi ikimenyetso cyitwa birutwa na bihwanye kumana nta biruta ntayibaho ahubwo kumana ni birutwa Imana iruta munyikirize haleluya Imana iruta byose gatatu nafashijwe mwene gitare gatatu intambwe ya gatatu izagufasha kumvira Imana neza ni ukutiringira abantu bibiliya ivuga uwiringira umwana w'umuntu avumwe fata Imana ushyiremo nyogosengero yuko bivamo fata Imana ushyiremo bosi wawe urebe ko bivamo reka da noneho fata Imana ushyiremo umugabo wawe cyangwa ushyiremo umugore wawe cyangwa ushyiremo business yawe cyangwa ushyiremo abana wabyaye cyangwa ushyiremo amafaranga urasanga byose biri munsi ariko itiringiye abantu ntiwiringire n'ibintu ukiringira Imana ntujye uba hasi ahubwo uhora hejuru sikwari inyuma hari abantu bari gufashwa nari mvuze ngo iyo wiringira Imana amaso yawe ukajya uhora ureba Imana ushobora kuba hasi kuko uko Imana ingana iyo mana ureba bingana n'ukuyizera munyikirize haleluya kumuhanga masiteka biza nyizine nye shirubute nyuma satabaruka abahungu batatu babwiye umwami baramubwira ngo twebwe ntago ari we duhanze amaso kuba turya si wowe ni Imana kuba twambara si wowe ni Imana kuba turi muri iki gihugu si wowe ni Imana yahatuzanye aho dutuye si wowe ni Imana ntabwo wadukura ku Mana ngo yitwangishe kandi ibyo dufite byose ariyo byarutowe tukagusuzugura tukemera tukubahiriza igihano washyizeho kitanura ry'umuriro hariya hepfo tukarijyamo ariko Imana ikubaho baramwe ngo turemera duhanwe turemera duce dushirire ariko Imana izavuga muri iki gihugu cy'i Babuloni abanyababuloni bajye bavuga ngo hano habayeho abahungu bemeye gushya barapfa baramwe ngo nahita dukiza twakomeza tukayizera amina ariko nafashijwe pe ni ukuri nafashijwe simbabeshye abafashijwe nkanjye haleluya haleluya hari igihe umuntu akubwira ati ninjye nkugaburira ninjye nkwambika ninjye nkucumbikiye ninjye nkutuje aha ninjye nkugaburira ninjye nkwambika umuntu yigeze kuntiza inkweto arambwira ngo zibyinemo gake zidacika ariko ndashimira Imana itanga inkweto ntabo cyari cyo gihe kandi rwose cyari cyo gihe pe sinabyo nari ngambiriye kubigisha ariko iyo duhanze amaso Imana bingana n'uko izakora ibyo dukeneye mu buzima bwacu kandi nubwo itabikora hariho ubugingo gukora sikari igihe umuntu agushyira mu nzu ye akajya kubwira ati tuwarete zanjye murazuzuza kubera muri benshi abantu dukodesha n'abakodesha abakodesha n'abakodeshwa
mujye mubana mu mahoro. Kubera ko isi imeze nk'umurongo umeze gutya. Hari igihe umunsi umuntu abaza mugahura amanuka. Hanyuma wowe warumanukaga tugahura uzamuka. Muhanga amaso Yesu. Munyikirize amen. Ntimwiringira abantu kuko wiringira umwana w'umuntu agire gute avamo. Gatanu. Kane. Ikaba ari naho nsoreza dutahe. Kane ni ukugira ubuzima bunyuzwe. Imana ihimbaza. Kunyurwa. Pawulo yandikiye Timoteyo aramubwira ngo icyo akora koko kubaha Imana iyo gufatikanije no kugira umutima unyuzwe. Bivamo inyungu nyinshi. Ibi bintu bituma umuntu yumvira Imana. Ariko uzi kunyurwa ukanyurwa n'agatenge Imana ikwambitse. Kumva ntuzarurumba ngo wirirwe ururumbira za superi kandi utaragera muri icyo cyiciro. Munyikirize amen. Nzi umukobwa umwe yagize umugisha wo kubona fiance arangije kwiyakira biramunanira. Ajya gutira abake? Atira se na nyina kandi se na nyina bahari. Kubera mutima unyuzwe ntawo. Ubu dufite abantu batanyurwa ngo banyurwa no habavukiye, banyurwa n'uko babayeho, kugeza igihe ashobora kujya gutira izindi ntebe, agatira iyindi myenda, agatira ahandi hantu kugira ngo yirarire. Ariko ibaze kujya gukora ubukwe ugatira ababyeyi, ubu kugira ngo ababyeyi bawe batazababona mu bukwe. Imana ibahe umutima unyuzwe. Nzi n'undi mugore wo muri Amerika nk'iyo hejuru ntavuze, yari yarazengereje umugabo we. Oya Sheri, ndashaka igitenge nk'icya runaka. Uzi baragikuye he? Imana ibahe umutima unyuzwe. Urashaka igitenge cy'2,200? Mwabuze minerivare y'abana, mwabuze kawunga, mwabuze umuceri. Sheri, ndashaka igitenge cya superi cy'150,000. Uzi bagikuye he? Uzi binjiza ngahe? Uzi basohora ngahe? Imana ibahe umutima. Mukajya ku mabanki muti abarokore benshi murwaye indwara mwihamagariye kuko mwagiye mutavuganye nayo. Ukajya kuguza 50,000,000 urashaka kugura rava ngo nk'abandi badiyakoni ba hano ku idini ngo nanjye batazansuzugura bazi ko mfite amafaranga. Ukajya kugura rava mu nguzanyo, ejo tukakubona kuri babihemu. Kwitoza kubaha Imana iyo bifatikanyije no kugira umutima unyuzwe bivamo inyungu nyinshi. Niba wambaye ibiciriritse byambara unyurwe, niwambaye ibihenze byambara unyurwe, ariko umutima we kuguhagaramo ngo urware indwara z'umutima. Imana nzabaho, Imana ibintu bya runaka ko ari byiza, ibyuyuka ari byiza. Uyu waje aya magakweto keza, wagenishe n'isakoshi, imitima ikabahagaramo, mukazengereza abagore, mukazengereza abagabo. Imana irashaka ko mwitoza kunyurwa. Akobwa muri hano munyikirize amen. iPhone ni nziza ariko Yesu arayiruta. Aho kugira ngo uyibone wayisambani, wategereza igihe uzayigurira. Munyikirize amen. Wose kwifata Snapchat ukibona wifotoje utufoto twiza sava ni byiza, ariko si cyo gihe ntikiragera. Aho kugira ngo uyisambanire, ufite uwo bikugurira musamba, wakihangana ugategereza isaha y'Imana. Kuko kwitoza kubaha Imana no kugira umutima unyuzwe bivamo inyungu nyinshi, kandi Imana izabigukorera. Ni ukuri Imana izabigukorera. Reka dusenge. Abandi imitima yabahagazemo Mana. Bizera nka babene wacu ba hano hirya ngo bizera ko ngo bazatura muri za convention. Ngo bari kububakira amazu. Ngo bizera ko convention na za city tower ngo zizaba amazu yabo bazabamo muri paradizo nshya. Ariko si ibyo. Ibyo amaso atarabona. Ibyo amatwi atarumva. Ibyo Imana yabiciye abere. Amashyi menshi kwa Yesu. Haleluya. Ibyo amatwi atarumva, ibyo amaso atarabona, Imana yabihishuriye abera, izabibahishurira, izabiduha. Ariko iby'inaha birashira, biramungwa, birasenyuka, imitingito iyo bije birashira, ariko Yesu ntashira. Amina. Yesu ntashira. Mumwikomezeho, mumwumvire, azabakorera ibikomeye, azabanezeza, abatarabyara azabaha abana, abatarabona akazi azakabaha, azabagaburira, azabambika, azabatunga, nitunapfa azatujyana mu ijuru. Azatujyana mu ijuru. Yego. Reka mbinginge kubw'icyubahiro cy'Imana, muhaguruke dusenge. Nubwo Mose yapfuye,
umuyobozi w'uru rugendo Karebu na Yoshua na bondi bakiriho ariko dufite baruta Yesu niwe ubaruta Yesu niwe ubaruta Harukuni si ikwereka ibyo utaragira ikakwereka ko utaragira amafaranga ikakwereka n'inzira uzanyuramo kugira ngo uyabone mwarebonye ukuntu systeme yisiteye we kakubwira ngo nujya muri groupe z'abatinganye uzajya uhembwa bitakuvunye kwitoza kwambara pampers n'izina rya Yesu toka shetani ikakubwira ngo iwanyu muri abakene kugira ngo ubeho neza ajya muri groupe z'abatinganye tuzajya tuguhemba kandi barahemba n'ukuri amafaranga barayahemba simba tumye yo ntaho mbohereje isi ikakwereka ibyo utaragira ariko iyo wumvise ima yari imana yaguhamagaye urayibwira ngo nta bya none nta nibizaza byazantandukanya na Yesu isi haruko nikwereka kuri umukobwa ukuze kakubwira iti nunyura mu nzira ya panya bizagenda neza ariko bwira Yesu mbwire ngo Yesu ushingira abato na ushingira abakuze ntari rarenga Yesu aracyakora ntari rarenga Yesu aracyakora harira kurengana nubwo umushomeri w'imyaka myinshi Yesu aracyakora biragusaba ngo wumvire Imana ugendane nayo uzabona ihirwe kandi iminsi yawe izaba iy'ibyishimo gusa Imana ibaho umugisha reka duhomeka amaso yacu mbese Imana ujye uyumvira Imana ujye uyumvira iyo ikubwiye ngo uraraha uraharara iyo ikubwiye ngo wirirwa urahirirwa iyo kubwiye ngo wemere unyurwe n'ibi bintu Imana yaguhaye birakunyura cyangwa unyura mu nzira zindi ukajya gushakisha ubundi buryo ariko Yesu arakubwira ngo nubwo wakesheje ijoro ntacyo wafashe ariko ndi umuremyi bya bindi waburanye nabyo ndabifite Imana irashaka ko tuyumvira hanyuma niba wumva ibyaha byarakujyanye kure y'Imana uzamura ikiganza cyawe tugufashe gusenga bwira Yesu ngo Yesu naratawanyitse ndagenda narakwihishe ndagenda aho washakaga komba siho ndi ariko uyu munsi ndagarutse imbere y'ibirenge byawe ndagukeneye mwana w'Imana ndagukeneye Kristo uzamura ikiganza cyawe tugufashe gusenga niba wumva hari icyaha cyagukuye hafi ya Yesu ukaba wumva waragize intege nkeya ukaba wumva ushaka ko aya masengesho azarangira ubwira Yesu ngo ndabizi ko ari wowe ufite imbaraga zahamagara ibyo nabuze bikaza ariko kandi si nibyo nkukundira ahubwo nkukundira kuzampa ubugingo uzamura ikiganza cyawe tuguhuze n'Imana uzamura ikiganza nta soni biteye rwose kubwira Yesu ko wananiwe kubwira Yesu ko wacogoye kubwira Yesu ko wakoze icyaha si ububwa humura ntago ari ububwa kubwira Yesu ko wasambanye si ububwa arakunda afasha abashavuye kubwira Yesu ko wasubiye mu byaha ukanywa inzoga kubwira Yesu ko wageze mu manyamagambo nawe ukavuga kubwira Yesu ko wicaranye n'abanyamatiku nawe ukayagira kubwira Yesu ko wicaranye n'abagira inzangano nawe ukangana ni ibintu bimworoheye cyane kubigukiza aya masengesho azarangira ubonye ikimenyetso cy'ibyiza muri iteraniro se haba harimo umuntu utarakizwa ngo yakire Kristo nk'umwami n'umukiza cyangwa umuntu warukijijwe akagwa agakora ibyaha bikomeye by'abapagani byica ubugingo ngwino hano imbere ngwino tugufashe gusenga tere ntabwo uze hano imbere umuntu utarakizwa ngo abatizwe umubatizo agira hano abarizwa n'umuntu warukijijwe ukagwa n'ababandi bazamuye ibiganza batere intambwe baze hano tubasengere aya masengesho azarangira ubonye neza y'Imana karibu ngwino abazamuye ibiganza n'umuntu waba urimo ashaka gukizwa ngo yakire Kristo umwami n'umukiza nawe naze hano imbere abari bazamuye ibiganza muze hanyuma bazane n'abantu bashaka gukizwa bashaka kwakira Yesu namwe muze abari hirya no hino uyu munsi twagize umugisha dufite kamera hari igihe umuntu abari ahantu kure adafite n'uwo yaturira adafite n'uwo yabwira ariko turaguhendahenda mu izina rya Yesu uyu munsi ugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe imigisha yose izakuzaho abari bazamuye ibiganza n'abashaka gukizwa bakakira Yesu umwami n'umukiza n'abashaka kugaruka mu bwami bw'Imana bari baratarangaye bagaruke baze mu rugo rwa Data Yesu arabakumbuye wongejwe na Yesu watunganijwe n'amaraso ya Yesu Amaraso besimya mbara
ndagira ngo mbabwire ko Imana itazabacyurira ibyaha mwakoze kuko Imana ni umubyeyi Imana ibabariye iribagirwa ntabwo Imana izagucyurira Imana ntizabacyurira ibyaha mwakoze twinginga umushumba abasengere abasabira Imana imbabazi uko mwagenze kudakwiriye nimwe mubizi mubwire umwami Yesu umuti mwami Yesu tubabarire niba mubishoboye kubwira imbabazi z'Imana mwapfukama muhumure harasa neza kandi si igihano ahubwo ni ikimenyetso cyerekana ko duciye bugufi imbere y'Imana namwe muri mwiteraniro bibiri ravuga ngo twisuzume kandi twiyinire kugira ngo tutagirwaho n'urubanza ushobora kuba utarasambanye ariko waragize amagambo ushobora kuba utaragize amagambo ari kugira inzangano ushobora kuba utagira inzangano ari kugira moko ushobora kuba utagira moko ariko hari umuntu wanga Imana irashaka ko twezwa muri aya materaniro nk'uko yabivuze karibu umushumba udufashe gusenga n'undi wese uri mu iteraniro wazamura ikiganza ukabwira Yesu ngo mbabarira wapfuka amahuri ubwire Yesu ngo Yesu nkeneye imbabazi zawe Imana ibahumugishe